sheri yatinzera ariko kambe nihanganye mutegereze turashize noneho sheri wari wambuze nakubuze igihe nagutegerereje nagiye kumoka mu mama mama yengaso ko nari sawa oya cyangwa ni inzoga oya mwa humbe ntabwo ari inzoga mama no Musiko karyoshye wabyumvishe kararyoshye Amani Somba sinawe ubundi ni wowe wajya kararyoshye byatarizana nongeye ni akumvisha ariko ubundi ni bitwara twari ubundi abantu bakundana badakora ibintu kuko baba bumva kuko uziko ntabwo bazongera kuducaho muri karasi nangiye kubona muri wagatangiye kutugeraho tangiye kuba babiri biva muri karasi ntabwo tuzongera kuba abanyuma ntabwo bazongera kuducaho kubera akantu zana n'inkweri ubu babaye babiri ntabwo ari gusa nanjye numva gatangiye kuzamo ndakomeye tujyane tujye kureba ahantu tuba turyamye mwabaye babiri nanjye niko ndi kubibona sheri tureba abantu tuba tujya tugende sheri tugende fatanagwa reka ngutware fatanagwa rwose shaka ahantu tuba tujyamye siko sheri iby'iki kigo kumva ndabona sinzi uko bimeze tu abanyeshuri bose nsigaye mbona basasigaye binywera inzoga cyane noneho karasi yacu imana karasi nyoboye uzi uburyo bakunda inzoga cyaze pe nje imana izamfashe wenda bazazane diplome kuko banywa inzoga gutyo gusa ugasanga nta n'amanota bafite yaba ari ikibazo ariko niba baba bansibije ego cyane animateri uri hariya nakunda inzoga ubusa ubuzi ko umva nanjye ubu nsigaye nzikunda maze mfite nako nazanye ndi bwitemo kazane tukanywerera nzabwo ngazanye tuba twitamo natwe twari dusigaye niba amasomo agenda ntabwo byarenga ibyo uburyo akaryoshye kubanza ndakamaramura ntabicaye isabwa ngo tuze kujya kugura kandi turikopesha ko se njyewe warekera aho ko ndikumva kari kugerayo Amani kari kugeraho njyewe ntazongera gusomaho pe gusa kararyoshye ariko karashariye ntabwo ari gusa kumva ni cyane cyane ubu nanjye ingeso ni nkaho nayikuye kuri animateri nta kuntu animateri yaba anywa ngo njyewe nsigara n'abanyeshuri byongeye banywa ni ikibazo njye ntabwo bwongera kunywa indekere wana mu kanya yaje kugeremo ngeramo njyewe ariko wenda nanjye ntabwo narenza kano kandekeye ntabwo najya kugura kandi pe ubwo tuzajya turanywa wenda dutashe dusoje akazi kizima se ko isama nigishije ryumvikanye se ariko byaba byiza nyine tugiye tunywa dusoje akazi ntabwo nta kibazo ariko sera baba abanyeshuri bo ko banywa twazajya turigisha bo banyweye twebwe tutanyweye yaba ari ikibazo byaba ari ikibazo gikomeye urumva bankoronize ari njye muyobozi tuzajya turazi barabirenze ari ikibazo pe ubu ngubu si udukoze iki dukoze iki twaba twigiriye muri sare ariko ngira nawe mwawe utabonse na waba nsozogoye abana nako ngako gasigayemo kane Amani ndakamara nta kibazo ndakamara urimo satanisha ntabwo ari gusa ndagusanga imbere uko bikase iki kigo ndabona bitoroshye aho ticara basiganye inzoga na animateri aha ndabona bitazoroha pe reka mbe nigende reba n'ibicupa byayo reba imana yanjye igihugu cyose gisigaye cyaramwenye inzoga ariko nyina abonye ibintu ari byiza
Mana kano ko nkunze nabonye ari so. Byiza bya. Ese cyane suka twagiye tumeze neza. Uburyo kare karyoshye. Ahubwo uzongera kukazana iryo. Umva kuwa mbere tuzakora shimi. Kuwa mbere tugomba kuza twanyweye inzoga. Kira kizami tugomba kugikopera tukacyuzuza. Yego. Sigo niyo gahunda. Aya kana yoga ni sawa. Tuzakora shimi dore ndabizi abakobwa mujya mwandika mutsi y'amajipo kuntu nyine. Kujya kandi materi. Habe no kubibona. Nzabe. Kugenda ubwo gahunda ni. Niyo kuwa mbere. Ntuzambeshe kandi. Tuzakopera neza cyane. Kimati urabona ko ikigo noneho tugifashe tukigize icyacu reba aho nsigaye nza urumva njye nifitiye akaduru nyakandi kandi niwe waje ubona na animateur mu gitondo aratujijishije ahita atsinye sinaje karase nanjye ubutaha nanjye ni gutya namufasha ahubwo kavara bizagenda bikavara Kavara rero azasanga n'ubundi kigo bamutumye cyo ni sibyo ubwo kuba baramutumye umubyeyi nawe nzamugira inama azanira ni matera kandi niwe azanye tubiri byabasaba kuko nati cyaro kone areba agashara asigaye ariko naravina ndamukemanga gose nsigaye mbona ari kunaniza ukuntu agasamusamu ntabwo kabura mu mazi ariko ariko kuwa mbere ngo dufite examen ko numvise kuwa mbere ubizi se njye nsubiza n'ubundi biri mu mutwe kandi ndabikora bro nabirenze tukarenge nabirenze amakuru yawe ni meza ndabona mbona so wari uvuye mu bwiherero hariya mvuye muri toilette nanjye nyine bintu ngwere yampaye ariko usigaye ufite ubwenge mu ishuri mu ishuri usigaye ufite ubwenge ariko nabonye ko uramutse umwe kuri aka kantu bara bose bakimara bose abo bamwe ntabwo bazongera kukubana abambere icyo baturiseri sumaho wumva nagato gusa kajyana umuntu uhura bari sawa ariko kumva ukuntu kameze ako kantu ni kabi shaka karabikora neza ko udasinda nyine inzoga siza abato nubwo ndi kuzikunwa ndumva bisenze njya mukunda ariko bino bintu byagite ntaga bizi sibyo inzoga yanjye rero ndimo nyimenera kamaye ngo njya ngasoma hori akira nushaka kamaremo kamaremo kwishimiye cyane noneho ukuntu usigaye witwara ndabikunda sigaye nitwara neza se witwara neza n'amanota ari kugenda azamuka n'imyanya nabonye batangiye kwimanura ako nyine mw'iyi minsi urabona ko dufite ikizami buriya ibintu ndakubwira uyu munsi unyemereye no gukopera wazana sibyo ndumva ntajya kuzengera no gukopera wanakopera ukanyihorera ngakopera njye ngakwihora ugakopera ugahita uba uwa mbere cyane ibate ndumva izo nari sawa pe none nkajya mba uwa mbere uranyemereye se ndabyemeye ari sawa ngwino nkwereke rero bawo urabona ko njya muno muri ntabwo naza rwose habe ndimate wanditse